Ibirori byo kwizihiza yubile y'imyaka 50 y'urwunge rw'amashuri rw'abakobwa rwirwaza rwitiriwe Mariya Umwamikazi w'Intumwa byahimburiwe n'igitambo cya misa yasomwe n'umushumba wa Diyosezi Gatolika ya Ruhengeri Musenyeri Harumana Vicente. Iri shuri rimaze kwigamo abanyeshuri bagera ku 17,619 kandi abagera ku 854 bakaba barariherewe impamyabumenyi abaryizemo kuva ryafungura imiryango bwa mbere mu 962 kugeza ubu bose bari bakereye ibyo birushye. Byaranzwe n'akanyamuneza nk'ababyeyi bari mu myaka irenga 70 bari bongeye guhura n'urungano rwabo bagasubiza amaso inyuma bakibukiranya ubuzima bwo mu gihe cyabo. Umubyeyi witwa Banoza Maria Teresa wize muri iri shuri mu 1962 yavuze ko kwiga icyo gihuru umukobwa byasabaga gukora cyane ku buryo abana b'abakobwa byagombye kubabera isomo. Byasabaga kuba nyine uzi gukora, uzi ukunze kwiga, wiga ufite intego, uzi ubwenge. Twakoraga ikizame bita eliminatoire, wagitsinda ukajya kwiga sizie mu preparatoire. Naho tukahakorera ikizamini cya eliminatoire, twarangiza tukazajya twigana none septieme yari preparatoire, dutegura kuziga neza secondaire. Wabaga nyine wihagazeho mu kwiga. Uretse kuba byarasabaga ku umwana afite ubwenge kugira ngo yige, umubyeyi w'imvi z'uruyenzi witwa Mukankusi Stefania ukomoka mu ntara y'Amajyepfo yavuze ko no mu nzira igana ku ishuri byabaga bikomeye kuko nta modoka zabagaho. Bitugora cyane kuko icyo gihe nta muhanda makadamizi wari uriho, nta bisi yari iriho, twagendaga kuri rubaho. Ntabwo abacuruzi ariko ndabasaba ngo muzadushimire abacuruzi, niba hari abo icyo gihe bakiriho muzabadushimire ko badukundaga bakatwubaha cyane bakatucumbikira mu nshuti zabo. Umuyobozi w'ababikira basomusi yo mu Rwanda no muri Chad Seri Marie Françoise Mukanyamibwa nawe yigeze kuyobora iri shuri n'umuyobozi waryo muri iki gihe Ser Martin Marie Nzabakurana bagaragaje ko iri shuri ryateye intambwe mu gutsindisha abana kuko uko umwaka utashye batsinda 100% n'amanota meza kandi bakaba barihaye umuhigo mu cyo bise uburezi butsimbura kandi bushinze imizi mu ivanjiri. Kuri ibyo bongeyeho ko abarezi bo muri iri shuri bamaze gushyira ahagaragara igitabo cy'imibare kizajya gikoreshwa n'amashuri afite amashami y'ubumenyi mu Rwanda. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Uburezi w'Iterambere Mungu Matias wari yifatanyije n'iri shuri mu kwizihiza yubile imyaka 50 yashimiye Diyosezi Gatolika ya Ruhengeri uburyo ishyira imbaraga mu mashuri ku buryo bw'icyitegererezo, yibukije ko uburezi bugomba kujyana n'uburere kugira ngo abana bamenye kubaho no kubana. Yasabye abana b'abakobwa kwihagararaho no kwihesha agaciro, kwirinda kuba ibikoresho by'abagabo n'abandi bashaka kubacuruza. Nihagira ubashuka, abasore bari hanza, ibisaza biri hanza, bariya mubiya nakugana uzamutera umugongo mubwire utusubira inyuma shitani, waratsinzwe uzanamuvume kandi n'igihugu cyose kizamuvuma. Nyiricyubahiro Musenyeri Harumana Vicente yavuze ko iri shuri ry'urwunge rw'amashuri rw'abakobwa ry'irwaza rwitiriwe Mariya Umwamikazi w'Intumwa ari ishema ry'igihugu. Yagaragaje ko ryanditse izina ryiza ku buryo uwize irwaza ngo yihe umwanya ku isoko ry'akazi kuko biba bizwi ko yize ku isoko y'ubwenge. Yashimangiye ko buri wese asabwa gukurikiranira hafi uburezi n'uburere bw'abana b'abakobwa ku buryo bwihariye. Yagaragaje ko abana bagomba gutozwa kwirinda ubusambanyi, bakibutswa umuco w'ubumanzi, kwirinda kuba ibikoresho by'abo bashakamo inyungu no gukomera ku busugi n'ubudahemuka kugira ngo imbaraga zitazakomeza gushyirwa mu gakingirizo n'ubundi buryo bukoreshwa mu kwirindiza zitateguwe n'icyorezo cya SIDA. Iri shuri ry'urwunge rw'amashuri rw'abakobwa rw'irwaza rwitiriwe Mariya Umwamikazi w'Intumwa ryashinzwe na nyakwigendera Musenyeri Siwimana Yozefu riragizwa Mutagatifu Mariya Bujeniya washinze umuryango w'ababikira b'abasomusiyo. Kuva mwaka wa 1962 ryatangira ryigishaga uburezi imbonezamubano n'ubunyamabanga nk'amashami yari agezweho ku bakobwa, ariko kuva mwaka w'2002 kugeza ubu rifite amashami y'ubumenyi gusa. Dushime Jadofis, Televiziyo y'u Rwanda.